Kuri iki cyumweru tariki 19 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2021, turi Kigali Arena kabisa, hagiye kubera igitaramo cya korali ya Kigali cyangwa Chorale de Kigali. Urabazi cyane, ni korali ifite ibigwi bitari bike mu bijyanye no kuririmba ndetse no gushimisha Abanyarwanda mu bijyanye n'amajwi meza cyane no kuririmba indirimbo zitandukanye, yaba iza Katolike cyangwa se n'abandi batandukanye. Hanyuma rero nkubwira yuko nitwa JC, uri kuri MTV Mwarimu TV. Uramutse utarakora subscribe, aba kabisa watinze, ahubwo gira vuba. Yes, hanyuma rero ni hano ku Kigali Arena ahagiye kubera igitaramo cyiswe Christmas Carols Concert, cyangwa se igitaramo nyine cyinjiza abantu mu minsi mikuru ya Noheli na Bonane ndetse no gusoza umwaka dutangira ubundi. Yes, hanyuma rero nk'uko mwagiye mubyumva mu nkuru zitandukanye, ni itariki 19 nyine. Gusa kuri uyu munsi nyine ntabwo byifashe neza bitewe n'uko turi mu gihe cya epidemic cyangwa se mu gihe cy'ibyorezo nyine, urabyumva, ntabwo biba byifashe neza bitewe n'uko igitaramo kiba kigomba kwitabirwa n'abantu benshi, ariko ku bw'impamvu zo kwirinda COVID-19 nyine kigomba kwitabirwa n'abantu baringaniye nk'uko itegeko rya RDB, ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere, kibigena. Hanyuma rero ni igitaramo nyine kibaye mu gihe urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere RDB rwasohoye itangazo cyangwa se amabwiriza nyine ku bijyanye n'ibitaramo, abazajya bategura ibitaramo yuko bazajya babanza kwaka uburenganzira mbere y'iminsi 10 nk'uko byagiye bivugwa. Yes, hanyuma rero tariki ya 19 nyine akaba aribwo Chorale de Kigali iri butaramira Abanyarwanda ndetse n'abandi bose muri Kigali Arena. Akaba rero ya tariki nyine ikaba yageze. Hanyuma rero Chorale de Kigali ikaba yamaze kugerayo kare kare kabisa kabisa. Kwinjira rero mu gitaramo cya Chorale de Kigali byasabaga ku muntu aba yarikingije COVID-19 nyine, mu rwego rwo kugira ngo bubahirize amabwiriza, ndetse akaba byibuze yaripimishije mu gihe kingana n'amasaha 72 nyine, cyangwa se iminsi 2 cyangwa umunsi umwe y'amasaha 24. Yes, hanyuma rero igitaramo cyiswe Christmas Carols Concert 2021 ni ingarukamwaka nyine nk'uko tubimenyereye. Hanyuma rero akaba ari korali ya Kigali isanzwe imenyerewe mu ndirimbo za Catholic ndetse no mu zindi ndirimbo zitandukanye. Ni igitaramo cyiza cyane cyari cyitezweho byinshi, ku buryo bashyizeho na gahunda yo kugikurikira wishyuye amadolari 10 yonyine, ndetse banashyizeho na website wanyuraho wishyura, aho uzajya uca kuri website bashyizeho nyine, ugahitamo n'intebe yo kwicaraho, ukagenda usanga biteguye neza cyane, uhita wicara waramaze kwishyura mbere. Yes, hanyuma rero ni igitaramo yego cyitabiriwe n'Abanyarwanda batandukanye nk'uko ubibona aha ngaha kabisa kabisa. Bakaba bahisemo rero yuko amajwi bararirimba cyangwa se ibyo barajya baririmba bijya bigaragara kuri écran cyangwa se televiziyo ziri muri Kigali Arena. Yes, screen ziri ku mpande kabisa, urabibona yuko batangiye bagaragaramo. Yes, hanyuma rero akaba nyine kwinjira wabanzaga kwerekana yuko wipimishije COVID-19 nk'uko byagenwe na RDB, ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere. Hanyuma ikindi nakubwira ni uko aba ari korali nziza cyane imenyereye ibintu byo kuririmba amajwi avanze ndetse atandukanye, amajwi agoroye neza cyane. Kigali Arena rero hakaba hameze neza cyane, hashyushye, aho tugiye kwinjira mu wundi mwaka wa 2022 dutaramirwa na Chorale de Kigali, itwinjiza mu mwaka ndetse tunasoza uwundi. Hanyuma rero nkaba nakubwira kora subscribe niba utarabikora kugira ngo ibintu bikomeze kuba neza cyane, ndetse nkubwira ngo kanda share uhereze n'abandi, unakomeze urebe video zacu kuri MTV. Yes, njyewe nitwa JC, nkaba nakubwira ngo umwaka mwiza, ndetse bonane na Noheli bizakuryohere kandi bizakubere byiza cyane. Twinjire 2022 amahoro.